Ubwo abatuye mu murenge wa Nyamata mu karere ka Bugesera bibukaga ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 abayirokotse basabye urubyiruko kurwanya abapfobya bahakana Jenoside yakorewe Abatutsi nk'uko bigarukwaho n'uhagarariye ibuka muri aka karere ka Bugesera Bankundiye Chantale. Agira ngo nsabe abarokotse Jenoside kandi nsabe amashami twashibutse, nsabe urubyiruko muri rusange, abana b'igihugu ko tugomba gufatanya umujishi wo kurwanya ifobya n'ihakana rya Jenoside yakorewe Abatutsi, kuko hari abigize incabwenge, abanyabwenge bucagase bagashaka kujijisha nk'uko abambanjirije babivuze, bahakana ndetse bagapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ndagira ngo twebwe nk'inzibutso zivuga tubamagane kandi mu bufatanye birashoboka. Umuyobozi w'akarere ka Bugesera Rishari Mutabazi avuga ko kubera inyigisho z'urwango ziganisha kuri Jenoside zigishijwe igihe kirekire zatumye na bamwe mu banyamahanga bayirwanyije muri aka karere bicwa. Abukiye uyu munsi kubwizo rwa Nyamata afite amateka yihariye. Umurenge wa Nyamata none uri mu cyahoze ari Komine Kanzenze, ukaba ugize cyakigize n'imirenge y'Umurenge wa Nyamata, Ntarama, Gisenyi, Rwogo n'igice cya Murambi. Yacecetse cyane n'igerageza rya Jenoside 1992 kuko ari komine bivugwa ko iri mu zifite Abatutsi benshi muri Perefegitura ya Kigali. Aha niho biciye mu wagerageje gucumbikira, gufasha no gutabariza Abatutsi bishwaga icyo gihe abinyujije mu itangazamakuru mpuzamahanga. Yishwa tariki ya 1992 abari bamuhungiyeho basigara mu kaga. President w'Inteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite Donatire Mukabarisa avuga ko kuba uru rwibutso rwa Nyamata rurahahoze Paruwase Gatolika bigaragaza ubukana Jenoside yakorewe Abatutsi yakoranywe n'uko inyigisho z'urwango zari zaracengeye abayikoze. Umuco nyarwanda urahuzikazira yewe n'imyemerere yigishijwe igiswaga mu iyobokamana, kuko ubundi ntabwo washoboraga gutekereza ko hari uwatinyuka iyo yaba ungome gute iyo yaba agatinya n'Imana kwica umuntu umugore w'Imana. Ibi ni ibigaragaza rero ubukana n'inyigisho z'urwango bahawe no gutegurwa igihe kirekire kandi bihagije, ariko n'isomo ritwereka imbaraga natwe dukwiye gushyira muri gahunda y'Abanyarwanda dushyira imbaraga cyane cyane mu rubyiruko tukatoza gukomeza guharanira ubumwe bwacu. Ahibukiwe Abatutsi bazize Jenoside kuri Kiliziya ya Mwamikazi w'Intumwa ya Nyamata, hari urwibutso rubitse imibiri y'Abatutsi isaga 45,000 biciwe muri Kiliziya mu gihe cya Jenoside.